Mbahaye ikaze, njye muri kumwe ni Twizeyimana Emmanuel. Hakiriye benshi ariko hanahombera benshi. Ku mpuzandengo ya 85%, bigaragaza ko bamwe mu batumiza ibicuruzwa byabo bikanyura ku cyambu cya Mombasa biba biri muri risque zo kuburirwa irengero. Ariko nyamara niyo mpamvu abakire benshi uyu munsi batumizaho ibicuruzwa, kuko iyo bigeze aho babikeneye amahoro, burya ngo amafaranga yikuba inshuro eshatu. Bigenda bite kugira ngo imodoka zirare muri uyu muhanda Kigali Kampala, Nakuru Nairobi? Ese ni ubuhe butunzi abantu baba bakeneye bushobora gutuma barara bagenda, bakarara basinzira mu mayira, banyura mu mihanda, banyura ku bibuga by'indege bya Entebbe, ariko nyamara purpose cyangwa se intego bafite ari ukujya gushaka ibicuruzwa bihendutse? Uyu munsi ngiye kukuganiza ku cyambu gikomeye cyane gikorerwaho ubucuruzi bwinshi, icyambu cya Mombasa. Ugifiteho ayahe makuru? Wacyumvisheho iki? Ese waba uzi ahasaga mu mwaka w'1915 ko iki cyambu cyari gikomeye cyane ku bucuruzi buzwi cyane bukorerwa mu nyanja y'Abahinde? Tega amatwi. Niba ari ubwa mbere ugeze ku muyoboro wacu wa YouTube, icyo usabwa ni ukureba munsi ya videwo yawe ugakanda ijambo "subscribe" kugira ngo tujye tubana mu biganiro duhora tunyuza kuri uyu muyoboro. Bana natwe. Amato aremereye cyane, urujya n'uruza rw'ibicuruzwa biva kandi byerekeza mu bihugu by'uburasirazuba bwa Afurika. Ibi bikorwa biremereye bipimirwa mu ngano y'amamiliyoni y'amadolari y'Amerika nibyo bikururira abantu benshi kugana kuri iki kirwa, kuko bavuga ko uwatumije agacisha ibyambu bye akabisorera neza, bivugwa ko igicuruzwa kimugeraho akabasha kubona inyungu, akaba ari nabyo bituma abantu barara amajoro bagenda iyi mihanda ya Kigali Nairobi, ndetse hafatwa nk'amahirwe akomeye cyane ku bacuruzi bo mu burasirazuba bwa Afurika. Ndetse ukuyemo icyambu cya Dar es Salaam, icyambu cya Mombasa cyiharira 85% y'ibicuruzwa bisaranganywa cyangwa se bikagezwa mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye byo muri Afurika. Uyu murwa w'ubucuruzi ahasaga mu mwaka w'1919 wari umurwa ukomeye cyane ufitiye akamaro rwose ntagereranywa bimwe mu bihugu byo muri Aziya ndetse na Afurika y'Iburasirazuba. Ese ibi bicuruzwa iyo bigeze Mombasa bigenda bite? Mu rujya n'uruza rw'imizigo, mu buhanga buhambaye rw'abakora ku byambu, imodoka z'akataraboneka zifite ubushobozi nizo zipakira kandi zigapakurura neza ibicuruzwa biremereye. Nyuma yo kureba no gusuzuma neza yuko ibyatumijwe n'umuntu runaka ari byo bigeze ku cyambu, mu buhanga buhambaye ndetse n'ubunararibonye, nuko bitangira gupakirwa imodoka nini kandi ngari, arizo mujya mubona hano mu mihanda ya Kigali Kampala, Nakuru Nairobi, bikerekeza i Kigali, ibindi bikerekeza ahandi. Icyakora ngo ibi ntibikuraho amwe mu manyanga ndetse n'uburiganya bw'abambuzi ndetse n'uduco tw'amabandi aba ari ahangaha muri uyu murwa mukuru wahariwe ubucuruzi, ukaba n'icyambu kimeze nk'isoko neza neza ivoma ibicuruzwa ibyerekeza mu burasirazuba bwa Afurika. Ariko nyamara ngo si ibyo gusa, kuko uyu mujyi cyangwa se iki cyambu gikorerwaho ubucuruzi bw'akataraboneka gihuza n'ibikorwa byinshi by'ubukerarugendo ahazwi nka Sand Beach. Ahangaha baridagadura bakahasiga amamiliyoni menshi, kuko ari ahantu heza ngo ho gusohokera. Imiryango igiye itandukanye iva muri Aziya izanye ibicuruzwa, iyo igeze kuri iki cyambu usanga iri gufata amafoto, kuko ari ibyiza nyaburanga birimo nko kuba amazi ahari ashimishije, ndetse n'abantu benshi bari kurya ubuzima, lifestyle. Nyuma y'ibi bikorwa byo kwishimisha, ngo ari nabyo bishobora gutuma haba icyambu gikomeye kandi gihambaye gikize ku bukerarugendo ndetse no ku bucuruzi, icyo twita physical good. Mu kiganiro cy'ahazaza tuzaza tuvuga neza imikorere ndetse n'urugendo rwo kuva ku cyambu cya Mombasa werekeza muri Aziya. Uyu munsi twaganiye ku muhanda Kigali, Kampala, Nakuru, Nairobi, kugira ngo ugere kuri iki kirwa neza. Imana ibarinde kandi turabakunda. Tukwibutsa, niba ari ubwa mbere ugeze ku muyoboro wacu wa YouTube, icyo usabwa nta kindi, ni ukureba munsi ya videwo yawe, ugakanda ijambo "subscribe", ukemeza all notification, kugira ngo tujye tubana mu biganiro by'ahazaza.